mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'imyuzure yajyaga ibangamira ku buryo bukomeye urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwatangaje ko guhera ku cyumweru kuri iki cyumweru umujyi wa Kigali uzatangira ibikorwa byo kubaka bundi bushya ikiraro cya Nyabugogo gikunze gukoreshwa n'abantu benshi, baba batuye i Kigali cyangwa aba baturutse mu zindi ntara zigize igihugu. Abakoresha iyi gare n'inkengero zayo basabwe kuzubahiriza impinduka zizaterwa n'iyo mirimo izamara igihe kiri hagati y'amezi abiri n'amezi atatu. Umuyobozi mukuru ushinzwe ibikorwa remezo mu mujyi wa Kigali, Emmanuel Asaba Katabarwa, avuga ko kubera iyubakwa ry'iki kiraro rizabanzirizwa no gusenya icyari gihasanzwe imodoka zidatwara abagenzi zizasabwa gukoresha indi mihanda. Mubizi tumaze iminsi twubaka ikiraro cya hano kuri Mpazi, ni ibiraro bibiri, hari ikiraro cyo hepfo ubu twujuje n'umuhanda ukaba wuzuye, tukaba twari tugiye kwimukira rero kuri iki cya ruguru kiri hagati y'amashyirahamwe ndetse na gare ya Nyabugogo. Tukaba rero duteganyije yuko ejo hazatangira imirimo yo kugisenya kugira ngo tubashe kukizamura byibura ho nka santimetero 70 ndetse tunakigire Kigali kugira ngo amazi yose aturuka ruguru mu bice bya ruguru, mu bice bya za Nyamirambo, Rwezamenyo, Nyakabanda abashe kuba yamanuka muri ruhurura nini tugiye kugira ngari. Hateganyijwe uburyo cy'abantu bazagenda duhereye muri aka gace umuhanda uyu manuka usanzwe uva mu mujyi wa Kigali ugana mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru unyize Nyabugogo uzafungira kuri Yamaha. Ni ukuba ko imodoka ntoya ntabwo zaba zemerewe kurenga Nyamaha, kereka imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Izindi modoka zizaba zemerewe kurenganya Yamaha ni imodoka z'abantu bakorera muri aka gace, nazo zizwi zifite n'ibyangombwa biziranga yuko zo zitari burenga ahandi turimo twubakira. Izisigaye izaba zijya mu majyepfo ziragirwa inama yuko zishobora gukoresha ikiraro cy'epfo twujuje zinyuze ku Kinamba zigaca hepfo kuri Puwaruru zigakomeza, cyangwa se zikaba zaca mu mujyi zigaca i Nyamirambo zigatunguka Ruriba zikomeza zijya mu majyepfo cyangwa se zigaruka zijya mu majyaruguru. Izituruka mu gice cya Gasyata zijya mu mujyi ziragirwa inama y'uko zishobora gusubira inyuma zigaca ku Gisozi zikaza zigatunguka mu mujyi, cyangwa se zikakomeza hano zigaca imbere ya gare zikazamuka zigaca Kimisagara zigatunguka mu mujyi. Ariko iyo nzira bitewe n'ubucucike bw'imodoka turasanga izabigoye, niyo mpamvu tugira abantu inama yuko baca ahandi hatari aho ngaho. Uyu muyobozi avuga ko iyi mirimo iri mu rwego rwo gukomeza gutunganya aka gace ka Nyabugogo n'ahandi hantu hashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Murabizi mu minsi yashize twabaga dufite ibibazo ahantu hatandukanye, ariko twafashe ingamba tugenda za ruhurura nk'izi ngizi ngari mu bishanga tugenda tuzagura. Navuga nka Rwampara, mujya mwabonye ko Rwampara ruhurura twagize ngari twubakamo ibyo bita gabions, ariko dushyiraho n'uburyo bwo kuzajya bya bitakabije tubivanamo. Navuga mu Kanogo twajyaga tugira ikibazo mu Kanogo naho ndetse no mu Rugunga naho twubatse bya gabions ku buryo amazi agenda neza. Navuga ku Kinamba, navuga aho bakunda kwita kwa Rasta, ubundi aho ni ahantu hajyaga haduteza ibibazo igihe cy'imvura, ariko muri uyu mwaka wose ngira ngo mwabonye ko nta kibazo cy'imvura twigeze tugira. Gusa nanone ntitwavuga yuko twagezeyo kubera yuko hari abaturage bakimena ibishingwe muri za ruhurura bikamanuka, tukakoresha amafaranga menshi kugira ngo tubiyoremo n'ibyo bitaka. Ubu rero tukaba turimo dukangurira abaturage yuko badakwiye kumena ibishingwe muri za ruhurura, ariko nanone dufasha dutera ibyatsi ku nkengero za ruhurura ku mirima yegereye kugira ngo bya bitaka bindi bijya bimanuka bikagwamo bikaza bikaziziba bitazaziga.